tuguhaye ikaze kuri Press Media Rwanda TV dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifira bebroka amariba ya modeli zose kandi zigezweho si byo gusa namukaso turakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi kindi tunigisha online modeli zose mubwira ati ngwino hano kuri Press Media Rwanda TV ukore subscribe ubone na byinshi byiza kandi bigezweho turabakunda cyane.